Muraho neza, ndabasuhuje. Njye basuhuza nitwa Pacifique. Kuko mubona muri taburo murabonamo amafoto yatewe bose babireba. Ku rundi ruhande mukabonamo abantu bafite isanduku basa nk'abari gushyingura. Iyi ni inkuru yaje gusohorwa n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye bavuga ko Theo yitabye Imana. Nyuma y'amagambo akareshe Theo yarangize gutangaza hadaciye iminsi 2 ngo Theo yitabye Imana. Abantu bagiye batandukanye iyi nkuru barayibonye ndetse bamwe barabyakira, abandi ntibabyiyumvisha. Iki kiganiro ugiye kumenyeramo kuri kose kwa Theo bose babireba. Baye ikaze muntu turakana subscribe, iki nicyo gihe ngo uyikande kugira ngo ibiganiro nk'ibizanye natukugezaho uzajye ubonera igihe. Iyi nkuru yaje gutangazwa ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bivuga ko Theo yaba yitabye Imana. Iyi nkuru ntabwo ari yo, ni ikinyoma, kuko Theo arahari ameze neza cyane. Umunyarwanda yaravuze ngo abantu sibo Mana. Theo ati nanjye reka mbishyire hanze mwaramemukiye mbashyire ku karubanda. Abanyifuriza gupfa ibyabo simbizi, kuko amaherezo twese tuzapfa, n'impfu igihe kizaba cyageze. Muzi ko mu minsi yashize Theo yaje gutangaza amagambo atoroshe cyangwa se amagambo akomeye cyane ku bakozi b'Imana. Yavuze ko bwa mbere anywa inzoga yinywesheje n'umupasiteri ndetse n'ubusambanyi akaba yarabugiyemo bitewe na pasiteri wabayoboraga mu itorero. Ibyo byose bituma abapasiteri bamwanga, bamuvuga nabi. Muri rusange abakozi b'Imana bose baramutereranye cyangwa se bamuvuga nabi. Ibyo bigatuma ari byo birirwa bicicikanya ku mbuga nkoranyambaga ngo Theo yapfuye. Gusa hari umupasiteri umwe wigeze kuvuga ngo Theo ari gupfa, ngo Theo ari mu bagenda, ngo musabire ku Mana yipfire neza. Gusa uwo mugabo aho yabivuze abikuye nawe wamenya, wasanga yari afite impamvu ari kubivuga. Nuko yabivuze gutyo ntago Theo yapfuye. Theo arahari. Theo ari kugenda arekura bombe zigiye zitandukanye. Theo ari kumena umuceri mu nzira agiye anyuramo zose. Abantu bamuhemukiye bose cyane cyane abo ngabo bari kugenda amena umuceri ashira hanze. Bano muhemukira abantu, ibyo bintu ntago aba ari byo. Iyi si kweza tuzayivaho, muri make tuzayisiga uko twayisanze. Mureke twibanire mu mahoro n'umutuzo kugira ngo twe tuzitahira amahoro. Guys, ndagushimira kuri iki kiganiro. Ukaba wibutse gukanda subscribe by'umwihariko, like, share ndetse na comment. Mugire ibihe byiza. Ciao ciao.